umunyamakuru witwa Scovero none ngageza kuri Jack araturi karavuga. Umunyamakuru wa mbere Scovia wa kasa mutwe ngo yavuze yuko mbere yuko ribijya gufata umuntu bita Jacking mufunge ngo yari bubanze igahera kubiwerewere by'abanyamakuru byamutunze mikoro. Ariko ako kibiwerewere ninjye ukivugiye buri umuntu utunze umuryango kubera YouTube ujye umwubaha ujye ugenda gake. Scovia tribu ngo yagakwiye gusuzuma ikareba muri bariya abantu bamutunze mikoro niba hari umuntu n'umwe ufite agapapuro k'itangazamakuru ngo yarangize ikajya kumufunga n'inkoni nyinshi mu bitugu. Ariko haba harimo umuntu rwose utabyujuje namba wagiye witungira mikoro mu kigare yarangize ikamujyana igitagata. Scovia arongera ati na buriya nataki kumufunga rwose ntabwo byari byo bakamujyana ahantu bakamwigisha umuco akaza ameze nka barumaka cyangwa bakararise karasira. Agatawu witwa nyirasenge wa Jacky nawe wibera ibwota masimbi yayiraye ku ibaba ngo arashaka kuzana ikigara akihera akabiza abantu bakora muri ribu kubwo gufata Jacky bakamufunga ngo kuko Jacky kuba yikaragaga ku mbuga nkoranyambaga avuga ibintu bitagenda byamusabyaga yari ari mu maboko atari meza. Ngo ariko ubu ngubu Jacky yibereye mu maboko ya ribu barimo baragenda bamukaraga utuntu bita imungura benshi bita udukoko rwose ribu Imana iha umugisha kuko ifasha ababyeyi kurera. Yagize ati babyeyi dufatanyije kurera ribu abana batunaniye. Ayiwe ubu se mwiyi minsi ko tuzaba turi guserebura yuko turangije umwaka aho umukobwa w'abanyarwanda aja ku mwaka arawurangije cyangwa uramurangije ku mugani wa Scovia. Reka ntangire mwiyumvire. Uyu mwana ntabwo ari mu maboko mabi, mureke kujya hano ngo mu using that thing against me because you don't want me ku nyungu zanyu. Uyu mwana nta mu maboko mabi arimo, ari mu maboko meza cyane, ahubwo nishimye mbibagaragarize ko nishimye ari mu maboko meza, wenda azavayo abandi babyeyi bagerageje ari rwo rwego rw'ubugenza cyaharibu mfatiraho ngo ndabushimire ko bwakoze umunyarwanda kazi w'umwana muto bukamukura hariya. Umuntu uza ati the depression, do you know what depression does? Umuntu ari yahura uriya mwana ukuntu yavugaga kano ya maso umuhaye umuti yarakaye kuriya yanywa agapfa. So ari mu maboko meza, ni mutuze ahantu bagutwara mu gihome ngo barakuzitagura bagukubite baramugaburira bamumutoze. Urwanda rwacu rurakabaho n'abantu mwe, mureke kumbona hano mukanyita umubyeyi gito. Sinigeze mba umubyeyi gito, mfite akababaro kandi natewe na Thierry. Ntabwo jya kakwiye kumufunga. Ninde yamuhasi igitagata yarajyanwa nande visi meya niwe umujyana se Samuel namujyana kuba rero ribu yafashe uwavuze uwamuvugishije nta cyaha yakoze. Abantu bose bamushyiriye mikoro avuga kuriya iwawa ngeye mikoro nazo isomye ndongera mbaza yesi wacu namwe ngo wamenyera ko muri aba bantu hari umuntu wigeze kwitwa umunyamakuru urimo baragosora turamubura ni impamo ya Mungu iyo tumubonamo. Umba nkoresheje press conference saa moya z'uko tumusezereye ku manywa nta muntu urimo, ariya magambo yavuzwe uwayavuze ntabwo afite ikibazo kurusha uwamuhaye platform. Ubwo Jacky rero mwamufunze ni ukuvuga ngo kubera ko uyu muhanda hari umuntu ujya uhaca aserebeka akavunika duhita tufunga umuhanda bahacaga bagenda neza bahagarare, kuki abanyabyaha bagomba kudutwaza igitugu tugakurikira aho bari? Ntabwo bakwiye kuvaho turi. Ngiye wewe ngo genda biwanura ryoshye ngicyo mukundira umara inyota sha uri kumwe n'abapapa kirazira kwigunga ufite biwani yawe n'abakobwa b'ikigali n'abahungu barayikunda cyane. We ngiye wewe ngo genda biwanura ryoshye ngicyo ngukundira umara inyota sha ya genda biwani uri umuzigizigi uri umuziga ry'inyo mana yanjye mana yanjye none n'uburu ndayihera he twaje twaje twihute twihute
Iyi nzoga bayita B1 muyikune muyirangure munayinywe. Iba muna telefone. Yego. Reka mpamagare jaka. Uburata babarira babarira ibintu byo bintu twabije. Geraho nyene nshaka kugira ku nkuru nyirukanga. Ese uko gushaka kugira. Pite nkuru nyinshi cyane najya ngubwire ngo iki gikombe cya design nindwe gishyirwaho na mafoto na company yitwa City Concept we. City Concept urarenze ugira design zirenze printing na branding hanyuma tukabyina. Yeah. Iri City Concept dukora amapurapu dukora amabana dukora amatiadrop ibyo ni ibyapa byose amasize yose urumva dukora amakashe dukora 3D letters zizanye gute nini hani hanze wo Kigali Arena zizanye gute zanze wo Kigali Arena nizo bitanga 3D letters turazikora nazo muri City Concept City Concept yaduherereye cyo cyo centre urumva munsi muyikiraro hari station ya engine hirya gatoya hari etage hejuru muri floor ya kabiri handitseho ngo City Concept mu cyapa aho ngaho niho ugomba kuza ukajya gukoresha ibyo bintu byose nakubwiye yego twandika no kumubwira ko ndumva cyaka kukubwira babwiye nimero reka babwiye nimero vuba kugira ngo tubabwire iyi nkuru ko nakase mutwe kuko mfite inkuru ibabaje yego nimero muri ariko mugiye iyo nkuru nimero za City mube mundeba mu mutwe nimero za City Concept ni 078 32 34 90 cyangwa 078 72 92 72 0 muri izi mezi umwaka dufite ibitaramo dufite icyumba cya rap kizabera ku irebero hano muri kanari aho ngaho niho kanari olympia yego urumva igitaramo cy'abaraperi kiri kanari olympia kitwa icyumba cya rap kirimo Riderman kirimo Bushari umuntu yaba yambaye hano wagishuze kwe mana yanje kunaza nyicyumba cyarapu ariko nubundi nako cyaba kigaragara neza kuko ine telefone ifata transport ariko nari nyicyumba Riderman Bulldog JC Fireman yego Dani Nanone yego is Kevin yego Zeo Trap abaraperi bose batwika bose abaraperi bose keri kesha ati bose bose batwika bose barimo abaraperi 5000 batwika mu Rwanda yego bose barimo kutaki 27 kuri kanari olympi kwinjira bizaba ari 5000 yego 15 20 wagura tike mbere y'igihe ukayigura ku 3000 2007 ibihumbi hafi 15 maybe yego. Right now so rero ninda mukamvuze ngo ngiye kubaha inkuru nagize gutya njye ahantu umugoroba yego kuri hoteli runaka yego umuntu ankubita urushyi hano ankubita urushyi mu mutwe ndababa mu ndebere nibatankomereke umuntu ankubita urushyi nta kintu yankozeho uyu muntu ari umuntu ankubita urushyi yambwiye ngo ahagana gutya ngo hababaye yambwiye ngo ahagana gutya hababaye ko mbona se ari umucongo ariko tubeshe ninki sinzi ikintu ngiye gukora kujyangiza inkuru za Jackins totore neza ngendeye ku banyamakuru n'abantu bafite ubwenge bugiye buhambanye bajye bazigarukaho kuko njyewe ndi mu bantu bemeje ko ubwenge nta kintu mbukora ngiye nkoresheje ubwenge ndababara iyo ubwenge rwose mbukojeje ngenda ngo ubwenge njyewe n'imbaraga ni ibintu mfata nga saving gute soko njye imbaraga nzazikoresha mfite imyaka 80 uyikoresha iki mu myaka 80 ngo imbaraga nazo ziba zaragiye abajeni rwose imbaraga njyewe ndazibika njyewe ngo ntabwo aka kanya nakora akantu gatuma ntekereza rekareka niyo mpamvu iyo batunze nimero mikoro Jackie bakavuga ati Jackie bimeze ndavuga ni njyewe wo kugira ngo njye njye gutunga Jackie mikoro babona ubwenge bwanjye butari bwinshi nubwo mfite ubwenge butari bwinshi ariko ndabihisha kuko misi kovia yababaye aravuga ati gute mufunga Jackie gute mufunga Jackie yego mukihangana mugafunga umwana mwiza nka Jackie yego mwangiza mugasiga abanyamakuru bamutunze
usanga abana murushinye imyaka usanga abo bantu bamushukaga bamushukaga mugasiga dadiwe dadiwe sayata dadiwe se baba bamumaze cyacu bamumaze rega ryo urumbya eh hari ryo urumbya ariko se papa yaba ari kamaro wabyara Jacky ukaba warumbije koko cyangwa Jacky naho yaramabwe oya rega mubwire ko tugiye n'ose dadiwe yakoze iki dadiwe yakoze iki yakoze ikosa ryo kumubyara naze gakubaza ni oya muri bati simuse koze ikosa ryo kumubyara oya hari oya hari giye ubyara umwana akakubera ikirumbo bibaho eh ariko ziko nibyo nyine turi buvuge tugeze kuri nyirasenge wa Jacky yego turako tumugaruka reka tube duhere no hangaha mwijo mwihambwa ry'imeta y'umuga uyu wahoze ari umugabo wa Jacky cyangwa iyo yateriye izi Jacky none atuye tugera kuri mama Scovia kuko yavuze ngira press conference ngo yakabayeho ati kandi nibwo yari nubwo yarabayeho ati nabo bantu babiri yozwe ndashaka umure list y'abanyamakuru ba ntakigenda bari bari hari ntambwa ntaya barushwe ubwenge na buri kantu na buri njye numvaga nta muntu ndusha ubwenge pe ariko ibinyamakuru byari bihari harya ntago hari ari babo Hari the choice ntago nzi niba ari babu wagiye yo niba ari the choice yari hari murebe the choice naje munde mu bone the choice wa the choice wa oni skobe yavuze oni skobe yavuze muri cyakobye yavuze yavuze ati ngwa a wa abanyamakuru rwose batunze skobe ura Jacky mikoro wa wewe ibiwere were ariko kano kibiwere were nababwiye ngo nakano ndi kwiza nane nchaza kamu uko nyine nibwo bwanye bwanye buke no akazira hari byinshi byane hari no YouTube tubucaruta apa kuvuga igira hangaha rega twashari kwabonye ikintu abantu bamwe batanye kujya bagira views ebyiri byatangiye rega idafite content nuko bigenda pre hari n'abari bazifite badashaka kuvugana n'abantu neza barangiye I'm going to go to YouTube. Wanze kujya kwa Kiramani kandi uri kugira views ebyiri twagutegereje urumva yego harabandi erika emeri harabandi twasanze batagira amacano emeri cyuricyo birya emeri cyuricyo birya eh ariko next time kandi wasanga muri turaduca nari makagiye gutunga mikoro aya Ega nkubwire ega nkubwire ubu ngubu tuvugana naho tuje kwataka amacano ahubwo tuje kubakebura none se nyende kwataka amacano kandi kuyavugaho Genda atakanje mfite umwanya wo kwataka cyangwa zarangiye. Uvuga ngo IQ yabo warayibonye. IQ atano zifite views ebyiri yawe nayo. Koko umuntu urwenya arareka akajya guhinga umuceri. Koko. Reka tukagira indirimbo ikagira views miliyoni enye akabivamo akajya guhinga gukora uturimo tw'amaboko. Mani bibaho depression zatiye abahanzi, depression zatiye abantu benshi cyane. Urumva aho icyo cyakwivugira. Nawe ngo afite depression. Yego, icyo cyakwivugira hangaha. Ndagira ngo twivugira kuri buriya YouTube cyangwa ngo bwajya gutunga mikoro hariya. Mama Rwagasabo yavuze ngo iki? Itereke yicara avuga ati mbere yuko rwose bari abanyamakuru bareka bagafunga Jacky yego bari ufata abanyamakuru bose uko bangana guko ari bya bari 300 yego bakabajyana kubafunga ariko ngo ibyo nabyo ntabwo byari bihagije ngo bakagumye kureba ama degree yabo bakasanga uwo munyamakuru ufite degree y'umunyamakuru bakagiye funga bamukubise ikibo uko ngo bayiregagije Yabazi tiki bazi tiki Muskovia yanariraga yaturitsa ararira yabuze ngo numbwire yuko ari haba hari mu munyamakuru Muskovia yihereraza na kanu bitatishu ararira arongera ngo ati ari mu munyamakuru ati ni mubimbi ati ari abara abanyamakuru bazunze Jacky ati neza ati bavunga Jacky barabasiga ati biriya nubu kanu yubivuga mama Scovia no niwe ukuriye RMC ikigo gishinzwe itangazamakuru mu Rwanda sibyo aravuga ati niba koko harimo abanyamakuru mbaye mpagarariye kuko uri ashinzwe abanyamakuru n'agashinzwe YouTube n'agashinzwe aba YouTuber ati niba harimo abanyamakuru mbaye mpagarariye RMC se si ishinzwe abanyamakuru bigenga harya he
ariko narabura bara nyamukuru kuri za RBA bura nabo bari muri RBA ani nyabanyamukuru muri sanje mu Rwanda urabizi neza yego ibi bintu nabivuza urabizi yego so nako ndikubona IQ ya nje hano kwizimbuga ukagaragaza ubwenge ushaka kugaragaza Uyuzu ukagaragaza abantu kuzi ibintu byara MC kuzi ibintu byari ngo umutwe wawe ari igihaza nikuvuze sinchaka gukoresha ubwenge nyine ubwenge bwanje niko narakuza kubwenge bwanje ntabwo burakura nzagukoresha cyane ntabwo nakoresha ubwenge bwo under age anje buracyari ubwanje warakuza ariko ubwenge bwawe buracyari hasi reka bara ubwenge bwanje buracyakura buracyari kuzamuka ngariko nyesenye wadaki ngo afite ubwenge bwinshi cyane ariko rero nyasenge wataki nageze gutya mugarukaho yego yica yaganiriza inshuti akadasoka bita nde jihad tugiye kwibyo ngibyo jihad na daki bara abantu bameze ukunga na numwe uvuga iki na numwe aho jihad yacaga aho jihad yacaga daki yacishaga umuri yego aho nuze yo magambo ariko amagambo aho daki yacaga jihad yacishaga umuri ibi umuri wa magambo ariko urumva yego Kuburyo rwose umuntu bita jihad bakimara gufunga abantu bitwa bajaki yagiye kumbuga aravuga ngo awa aravuga ngo koma musosi wa ndagara ngawa aravuga ngo awa ngo koma musosi wa ndagara ngo kuvuga ngo ntabyo bazi kubafunga nibabizi baratinze aravuga ati abantu banyifurije umunyururu no gufungwa big time yego atari kudorefata ku mavuta ragiya ranzize magazine ati bade ku mavuta najya atakoze inkuru zerekanye no kuvuga ati umuntu bita kanaka njewe jihad mbigenderemo aronja na mavuta ragiya ndire bayi babanye neza sinamubwiye ngo akubite ku mutwe tabivuga eh nyakubitaho eh kandi yakubitaho nyakubitaho yari mu bivuge ntabwo ari kubivuga ariko yaramureta avuga ati nkubitaho ne yatagirika ivugo mu muvandi mwi ukubitaho yari mu bicece niwe wafundiye yaramubwiye ati wowe kubita ku mutwe ntabivuga ariko akaba n'undi muntu ngo wavumbuye ikintu ngo Jack yazize indese yibereye Uganda ni akandi dakari hano mu Rwanda indese yako urangazinga abantu Jack yazize yazize bande abanyamakuru ngo bamutuze imikoro none se Jack yazize abanyamakuru byo nibyo ari yavuze kwebwe ubwacu nibu yicaye iravuga ati mu mategeko asesuye mu magambo meza yasobanutse iravuga ati daki afunzwe kubera impamvu izi nizi yego sinde buzivuge sinza amategeko nababwiye ngo ubwenge bwanje ntiburako urumva none umuvandimwe wabereye Uganda wiyarebye aravuga ati nibu mwibeshye ati abantu daki yazize arabavuga daki yazize abantu cyangwa azize ibyo Oya ariko rwera n'abantu bashobora kuba babi ibyo byenda gakeya ugasanga abantu barakoheje kandi urabizi ku mwamba ushuka Jackista ni umwana bire buri ya Jacki imyaka 20 yaramaze kugeza nta myaka 18 afite arayifite uwo yafungwa ariko nyine hari ukuntu buri kandi mu Rwanda begeze imbere imyaka kuko nange ngeze mu myaka 20 na kandi nange ndi gutaka ku bwenge bwanje nta kigenda icyo ndi kukubwira ni kimwe Jack yego afite imyaka y'ubukure ariko ranone baramushutse buri yari ukuru bawushukaye ariko zaze umeze nka kakantu murangira yavuze mu mugabo baramufasha yibyihene waramubwira ati wa mugabo we kuki watwaye ihene ubikora ute ubikora ute none undi yaravuga ati njyewe nagiye ahantu mbona ihene mfashe ikiziriko irankurike none nataka zagenda avuge ngo baramushutse ariko se buri fenomene iyo ikiziriko kiri mu ihene ubwo ni ukuvuga ngo kiziritse ihene ugakurura ikiziriko ihene iraza ngo ntageze ngiyije ngo ibishaka kugufungisha ngiye ibayakugambariye ariko rero aho ngaho nawe icyo nabwiye bitiye nawe bari kuba bagapima IQ y'ihene bakareba se ihene nayo irakuze yabasha kwifatira imyanzuro kuyitasakuje nta muntu wenda gufungwa kuyitasakuje ihene rero kuyitasakuje ni umufatanyacyaha yarabishakaga niyo yarabishakaga cyane ukuri kwema none rero ngo umuntu bita umurasenge wa Jack yego nkurikije ibintu yavuze nakubwiye ko yabanje kuyihugira kwa jihad yego kandi jihad kana ibibazo na Jack narushaka kubyinjiramo yego rero niba nyirasenge wa Jack ndavuga ku ruhande rumwe rubirwe ibyo bintu yego vuga no ku ruhande rwiza rwa birabe yego
niba nyirasenge wa Jack yagiye kuvuga ibitagenda kuri Jack akabivugira ku muntu badafite batavuga rumwe utavuga rumwe na Jack kandi abizi ibyo ari byo byose nyirasenge wa Jack nawe yarafite makano ko kuvuga ngo bombo clutch yarafite makano ku ruponda ati rwinse cyane avuga ati ribu rwose mwakoza akazi urumva ariko nanone twakwitara tukamenya ariko ribu yakoza akazi yakoza akazi nubundi niyo mpamvu ngiye kubivuga yego nose ribu hari gidakora akazi natwa rigiza akadukora hari iza akadukora akavuga ati buri kana nguni imeze bite sawa muze mubwira abanyarwanda ariko ribu dukora neza kuko kwita atari bizi bakabaye ribu twakora ni sayo yari yose yego nose ribu cyangwa nti twakora Ribu ndabakunda ariko mwemeretse naho nabasura nabasura muta nchetse ara kabo mutaje kumbaza ngo ubikorute ati kumvisha ujya kumbuka ngo nanyambaga warangiza ukita abantu biwerewe ati ubikorute rero ubikorute iyo muri gahunda ki ya ubikorute iyo rero uramutse ubivuza uburyo ubikora kumba ntibujyanye n'amategeko baragufunga Kurasa ubwenge bwinshi cyane ari giye bishobora Ubwo ari wowe nabone ibigwerewe ninde inde nande ari wowe nabo bavuze ko ari ibigwerewe yo tujye yakubo byese ni giye nyakubo ati zo ari gutwika imbaga ari kumena imbaga imbe ni inde rero kandi ngewe nirwana na byose ni ngewe yasenge watakati rero uyu mwana twamureze tumukunze yakuranye ubwenge buvanze n'ubwema mwanibaza cyane ko azaba bitinze agakurakora nabi nabyumva ngahinda ni ntago mbishaka aho yakura to bakondo agakurakora nabaho yatobya kondo gatune nk'abandi oya oya nabyumva agakurakora nabi nabyumva ngahinda ni ntago mbishaka gutanga unce tukiri muto sibyiza ubikoza tabeshe abayigira nabi uwo ngo ni masenge wanje abwira ndese abwira Jack abwira Jack ngo ku myaka ye mike umumbundi rwose Jacky yavuze ngo bamufashe ku ngufu kandi afatwa ku ngufu ubona anko we nyirasenge wajyaga akavuga ati anko ntabo tugira barapfu kandi barabyukaga imizimu imizimu irakora imizimu irakora kandi akavuga ati nta muryango ujye twarareze abana ariko uyu yaratunaniye nk'uko nta muryango ujye ubura umuntu wananiranye nanjye urugo narabananiye wabananiye gute nzi ubu ngubu koko njye ubona murakose mwamubona njye ntarabananiye muranyizera barimo ngo na urumva njye namba nicaye mu bana bo mu rugo bamwe bafite kaminuza abandi bafite ama masters turi mu nama y'umuryango bakumva umuntu aciye kumva papa aciye umugani ati nta muryango ubukira kandi bo muri kumwe nabo bamwe baraparitse abandi bafite amamodoka abandi babigisha mu makaminuza abandi bavuye za Japan abandi bavuye njye ndi umu youtuber mvuga ubusa kuri youtube yavuze ngo nta muryango buri kigo rye ukareba ndamvugana urakoze dawe ati ndakubyumva ariko nagenda nabivuga ko nari incyano yego rero nuriya mumere yavuze ati nta muryango buri umuntu bita nta muryango buri Jack ati Jack nishi narishi ibintu byose ati ndafasha abantu big time kandi uriya mumere ko karafasha yego urabizi ndabizi wari usanzwe umuzi uriya mumere sinasanzwe muzi ariko abo yafashije ndabazi fashije bande ni bubasa nese mbaze ntabwo mbona kuri live za ngo divada se ngewe yego nese nta muntu wafashije mane yarari mu bitaro mane eh yaravunitse umugongo wow yaravunitse umugongo
ikatubuhinda byose eh uriya mu mera rafasha cyo ngicyo ndakizi uko we ko afashe nabandi bantu batari batari Jackie bigaragaza ko na Jackie yari bumufashe bigaragara ushobora kuba Jackie yaramuna ese koko yari antiwe kuko byanyabyo niwe antiwe uko ikintu kimugira antiwe ngo nuko ngafite musaza we ngo kora ko ngo musaza we nguhoza nabana umukobwa araza umukobwa ngafite musaza we Ati rero kuba nafasha abo bantu ntarenza ngafasha nabandi bantu ntazi Jackie se wananiye atabwo Jackie yasemeje umuryango ati aravuga ati bamufasha Jackie ko yari kwihiringa ari kugira ngo amenyekane muri za YouTube abone amafaranga yasemeje umuryango ati amenyekanye avuga ko bamufashe ku ngufu ahimba inkuru zitari ariko njye nakwibuka yuko umuntu iyo bafashe ingufu ari z'umuntu kandi bazifata akababizi yavuga ko bamufashe ku ngufu abyemera kuko umuntu yaravuze ati niba umuntu avuze ati ingufu zanjye bazifashe kandi bazifata ntabishaka ugahangana ndavuga ati noneho mbere yuko twica gitere twicishije umutere nkavuga ni Jack niba koko yemerera ko bamufashe ku ngufu akavuga kandi nabo onkle be nyine abo ngabo ubutaka yarakuze arabazi yaba mentioninga iriye bikamufasha kuba yabona nabo butabera kuko yivuga big time niba abonetse nkuko Jack ribu yitpanze akazi ikazi kamujyana kuko yavuze ibidahesheje Imana icyubahiro ndetse n'abanyarwanda icyubahiro yagombye kwipanga akazi nanone ko kujya gushaka no guhereza ubutabera Jackie wafashwe ku ngufu akiri umwana ikintu cyatumye Jackie bakiri umuntu kuko buriya umuntu niba yihebye akageza ngo akore ibintu nyine birenze Mwamu mwamu tabizi kwa mshuwa kari kumbra shuwa kwa ya kia kura kumbra mitewe nibi inu bjinchi chane ya mwamu nchanga nyuze mu ali kwa ribu ya muhaye ubutabera basi ya mufasha kuruhuka kwa kati ni ura wa mwamu wanje wa mufasha kumufu ali kwa reka mwamu gili abantu benshi cyane bageze mu maboko y'ubucamanza yego barangiza bakavuga ibintu bitangaje ibyo rimwe umuntu bitafata ku mavuta yaragiye avuga ibintu cyane byamubaye havugana bayaga avugana bande yego tegereza dakashaka kugera imbere y'ubucamanza yego abo bantu abavuga akabavuga yego ntari rarenga ariko nanone ibi ngibi ngewe ikintu nzi neza nzi neza yuko uriya mumere atabeshaho yifashiriza abantu pe yego uriya mumere ni umuntu mwiza ubwo se niyo babikora kugira ngo agaragare neza nyamara ko Jackie hari ibibazo bagiranye nyine aya buri arukuru muragira nibaza mu muryango yego ni umuntu ifite imya afite ubuzima bwe yego yibera hanze nta nubwa avuga uretse kubyumva mu magambo yego kana hurira na Jack barahurira kuko ageza mu Rwanda kandi yamubonye icuri imwe yonyine akiri muto yati ni niyo ncuro tuyonye kumubona ari kumbuga twika ndase umwana nyine yabonye akiri muto ya uriya mumerewe reka nkurabure yego nimukavuge nabo abantu bafasha mu mera afite ukuntu yifashe ntago mbizi kuko ubu ngo bangaya ikintu cyo twashaka kagufasha oya singewe ngo bimenye singewe nubabaye ababizi nje nakubwe ko mbizi yego ninyo urabizi ntanzi simuzi simuvugira ariko nje ndabizi yego reka tubyeme ariko se ibyabaye hagati yera cyo urabizi nibyo ntazi yego ariko nkurikije ibintu yakoze avuga ati ndafasha ngafasha nabo ntazi Jackie siwe yari bunanire kubera iki byakunda kuko buriya ibintu byo mu miryango kubera ko Jackie yigometse kubera ko Jackie yanze kumva ko Jackie yaze kwiga kubera ko kandi uwo mwana nta muryango utamugira nusaba se wanze kwiga Nose baramutsavuze ati kwebwe ibintu bigiye gukurikira turabiha abantu bize bakavuga ati turaha computer umuntu wize uzi kuyikoresha we yakugeraho computer se none se byiza niba bishaka kwandika muri word kwandika muri word se niya computer kwandika video
kwa editing video. Bara mutsawe ati turashaka umuntu ufite wenda diplome wenda ya azil. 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 Abana biwanyu bose bari bafite azil. Ibyo bintu ntibyakugeraho. Bara mutsavuze ngo bari gutanga ibintu by'abana bari mu rugo. Bara ha utari mu rugo ntibyakugeraho. None se cyangwa kubaza. Jackie rari bintu. Bara mutsavuze ngo tujye gutanga imitungo. Kuba bafite YouTube ifite subscribers bazihumbisha. Harabandi baza Nyine wewe wabinjije wazamu ariko abo bantu bize bo muri familye nabo ni bazamu rero rero ni kukubwira rero kuba ataragiye kwiga akaba yarabaye umwe influencer ubuye kora billion gene ese undeka murabo yego uretse we ndo mumerewe bananiranye yego ubundi Jack we yageza no hanze yumvikana nabo Wende katuvuga ko mu uteka Jackie we mfite ikibazo. Eh, reka turarero cyuvuga. Wende katuvuga ko mu Jackie we mfite ikibazo. Ntacyo. Okay. Nanyaje kadufitanye. Akosabize ko ntacyo twigeze tugirana. Eh? Jackie ntacyo twigeze. Ariko nyeje sinara ntazi bari takoma nyama hembe byo. Ni nabyo ndiko kubwira. Wose ntacyo zogiranye n'abantu. Eh, ujya gucajiga abantu. Kuko nawe nawe ntabwo wabwira umuntu dufitanye ikibazo. Aha, tuyiteke yo sasa. Ntacyo zogiranye na Skyto. Kuvuga ngo ajyanye cyane n'umuntu ubibaho. Ariko bikarangira nyine bikava mu nzira. Ahubwo ufite kuvuga ngo kujya n'icyo n'umuntu ni ibintu bisanzwe nta n'umutatifu ubaho. Skate twajyanye ikibazo se buri yara. Ni kibazo. Pe nubwo cyakimutse cyari gihari. Nacyo nze. Yego. Ariko wari hakira utabihakana ariko ugenda gakeya niki ni kukubwira n'ikimwe. None se ubu tabita batumuzanye. Nase twajyanye ikibazo. Agashaka ikibazo nange. Ko ndi kuzamuka nka musiga. Mimi rero kakubwira. Ndi kuzamuka mfite umurego mwisha avuga ngo wacyana we genda. Kandi nge nta mu. Kandi sinjya ngenda gakye yagiye mu bintu byanjye. Yagiye gakye isira gusiga. Isira gusiga cyane. Yego. Ngomba gusiga isabwa isikaza nayo. Vuba cyane. Nge urumva. Ubwo yagiye kuvuga rero. Oya, oya. Ibiki bishye umuco. Nta muntu numwe wabaho, ngo nta kure n'umuntu ngo kibazo wowe nawe cyemwe. Ndimo na saving mu mere wanje. Yego. Jackie afitanye ikibazo na Ribu. Yego. Jackie afitanye ikibazo na Jihadi. Jackie afitanye ikibazo na bande abantu bose afitanye ikibazo na. Reka nanye kubwira abo badafitanye ikibazo. Urumva? Reka nanye kubwira abo badafitanye ikibazo. Jackie nta kibazo afitanye na buri nguni. Jackie nta kibazo afitanye na Bon Jean. Jackie nta kibazo afitanye. Ubu ni kubwira abantu bari hanze. Reka ngende. Na Skyto. Jackie nta kibazo afitanye na Kamaro. Jackie nta kibazo afitanye. None kafunze. Ari gukurikiranwaho ibyo yavutse afitanye ikibazo na Ribu. Yebere kugira ibintu mubaza. Yego. None uri kumva umuntu ufite kandi uri umuntu ufite CV kugira nibazo n'abantu bose kandi byo twavugaga kuri yago. We ari clean. Oya, na mutajya icyaro n'abantu ahubwo ikibazo ni ubyitwaye mute. Ubikorute. Niga ni hashtag tukubabwira ngo ubikorute. Tugendere. Nge ta kyari nchuti yanjye kugwego ku ruhande rwanje. Ubwo igihari nuko twamusengera niniga yacu twatwanye neza twakoranaga neza. Ibimba mvuga no kugyango batajyanga umuntu yaryamye ahantu hamwe. Namwe aya. Baduhaya amafaranga ngo kwageze gute urumva? Yego. Ukazana impamvu zimusova nkazana izindi zo kumukirishamo. Kuko kugira ngo abantu bafite ubwenge bo. Yego. Bakuramo ibyabo. Yego. Nanjye nkabasetsa nkimanuka. Nigende. Murakoze cyane.